Dore urukundo rwatumye amfira, ibyaha byanje bihamba mu mva, maze arazuka mpamvuze nase, agaruka nzamushimira ibyo. Dore urukundo rwatumye amfira, ibyaha byanje bihamba mu mva, maze arazuka mpamvuze nase, agaruka nzamushimira ibyo. Dore urukundo rwatumye amfira, ibyaha byanje bihamba mu mva, maze arazuka mpamvuze nase, agaruka nzamushimira ibyo. Dore urukundo rwatumye amfira, ibyaha byanje bihamba mu mva, maze arazuka mpamvuze nase, agaruka nzamushimira ibyo. Dore urukundo rwatumye amfira, ibyaha byanje bihamba mu mva, maze arazuka mpamvuze nase, agaruka nzamushimira ibyo. Dore urukundo rwatumye amfira, ibyaha byanje bihamba mu mva, maze arazuka mpamvuze nase, agaruka nzamushimira ibyo. Habaye umunsi Satani aratsindwa, yaheza Yesu mu gituro, maze arazuka mpamvuze nase, agaruka nzamushimira ibyo. Habaye umunsi Satani aratsindwa, yaheza Yesu mu gituro, maze arazuka mpamvuze nase, agaruka nzamushimira ibyo. Habaye umunsi Satani aratsindwa, ntiyaheza Yesu mu gituro, twese aratuzura, kandi ngo ibyaha byanje yagize gutera. Haleluya. Yesu yagize gute? Murebe ngo urukundo, murebe urukundo rwatumye Yesu ibyaha byanje akabihamba. Byanje bingahe? Byose. Ibyaha byanje byose yarabihambye, nta na kimwe yasize, nta na kimwe yasize, nta na kimwe yasize, byose yarabihambye. Niyo mpamvu ngo adushira imbere y'Imana turi abera abaziranenge, tutagaho, nta mugayo dufite. Yadushize imbere y'Imana nta mugayo. Kristo adushira imbere y'Imana turi abantu badafite umugayo. Yakoze ibikomeye, kuko umuririmbyi yaririmbye wametenda maajabu nami siwezi kaeleza. Yakoze ibikomeye tutobasha kuvuga. Uwo ni Yesu Kristo. Turi mu minsi yegereye Pasaka. Uno munsi ni kuwa kane, ni kuwa gatanu, iminsi 5. Wow. Oh, Yesu umukiza wacu, Yesu umukiza wacu, umutabazi. Nduburira amaso yanje ku misozi, mbese gutabarwa kwanje kwava he? Gutabarwa k'umukristo kwava hehe? Ariko aravuga ngo gutabarwa kwanje kuva ku Uwiteka waremye isi n'ijuru. Nduburira amaso yanje ku musozi, gutabarwa kwacu kuva hehe? Gutabarwa kwacu kuva ku Uwiteka umuremyi w'isi n'ijuru. Kandi uwo waremye isi n'ijuru, ubuturo bwacu yaduhaye ntabwo ari iyi si. Haleluya. Si n'ijuru niyo buturo bwacu, ntabwo ari buno butaka. Niko Mose yavuze muri 90, uhereye kera kose Imana niwe buturo bwacu. Icyo nicyo Kristo yaje gukora. Murabizi ko
Imana yubakiye Adamu ubuturo, ariko Adamu akabuvamo. Ari Imana imukuyemo kubera yanze ko umwana w'umuntu aramira mu zaha iteka. Kuko Adamu yari gukora ikosa muri Edeni, yimurekeramo. Ni ukuvuga ngo yamukuyemo kubw'urukundo idukunda. Ngo imukuramo Adamu kugira ngo atarambura intoke ze, ikiganza cye, ngo akajya kuri ya mbuto y'ubugingo, ngo umwana w'umuntu akaramira mu cyaha iteka ryose. Imana yerekana urukundo ikunda umwana w'umuntu, imukura muri Edeni. Haleluya. Imushira ahantu, ntiyamurekera aho ngaho. Kubera iki? Urukundo. Imana niko kutanga Adamu wa kabiri. Adamu wa mbere amaze kunanirwa, kandi ngo abo muri Adamu bose bagize gute? Abo muri Adamu wa mbere bagize gute bose? Ku ijambo ry'Imana mu Baroma ibice 5 utangire ku murongo wa 12 urabona inkuru nziza. Twese twarapfuye, ngo nutakoze icyankice. Abantu kuva mu gihe cya Adamu kugeza kuri Mose, abantu bari bapfuye bose. Ariko Imana itoranya Aburahamu. Murabizi Aburahamu ko ari hagati ya Adamu na Mose. Imana ifata Aburahamu iramuhamagara, arizera abaho. Ni ukuvuga ngo ni igikorwa cyo kwizera, kuko Kristo yavuze ngo Adamu ambonye arishimye. Na Kristo adutegekera kumubona. Kandi Kristo abwira Toma, aramubwira ngo hahirwa umbona unizera atambonye. Aburahamu arizera ko hari umwami Yesu atamubonye. Ni ukuvuga ngo kumubona si yamubonye ku maso y'umubiri, mu buryo uvuga ngo uyu ni umwami Yesu, ariko ni ukwizera. Kuko kwizera ntikujana muzi ubonesha amaso, ngo tureba ku bigaragara, tureba ku bitagaragara. Iyo areba ku bitagaragara, Aburahamu abona umwami Yesu, arishima, amunambaho, ntiyamuvaho, amugumaho, ntiyabasha kunyeganyega mu buzima bwe bwose. N'igihe utabasha kunyeganyega yewe, n'igihe icyaha kitabasha kukunyeganyeza, kuko Kristo yapfiriye ibyaha. Mu gitabo cya Baheburayo igice cya 1 umurongo wa 3 havuga yuko Kristo yamaze kuzamuka, amaze gukuraho ibyaha by'abantu bose, by'abari mu isi bose. Niyo mpamvu Yohana yavuze ngo si ibyaha byacu gusa Abayuda, si ibyaha byacu gusa Abanyesirayeli, n'ibyaha by'abari mu isi yose n'abandi bose, abapagani. Orabaya. Haleluya. Lezo melagrash Melevoria kash. Bone yataye. Haleluya. Ibyaha by'abari mu isi byose yatwaye kure ibyaha byacu. Imana yavuga ngo sinzongera kubyibuka ukundi. Haleluya. Kandi yabikoze ku bwayo. Niyo mpamvu ndafite isoni zo kuvuga ibi ngibi, nuko nzi ko Imana ariyo yabikoze. Ngize ngo ibindi no kubesha, kandi mvuze ikinyuranye ngo niho wenda ngomba kubwira ukuri, cyangwa se ngomba kubwiriza ukuri ku ijambo cy'icyo Kristo yakoze. Icyo nzi nuko yatwaye ibyaha byanje byose, ibyaha byacu byose. Ibya mbere byararangiye kera, kuko bari muri Kristo nta muborogo, nta kubabara, nta kurira, nta n'urupfu. Bebama, nta rupfu ukundi, nta rupfu rugihari yewe. Urupfu rwaratsinzwe, rwaraneshejwe mu maraso ya Yesu, gupfa no kuzuka kwiwe, kuko ariho atagipfuye. Natwe nuko nguko abwira abigishwa, ndiho namwe muzabaho. Kubaho kwanje niko kubaho kwanyu, kuko muri jewe, kuko muramfite, mufite ubuzima. Ngo muri we, muri Yohana igice cya 1 umurongo wa 4, muri we hari nk'ubugingo, kandi ubwo bugingo bwari umucyo w'abantu. Abari batuye mu mwijima, mu gihugu cy'umwijima, mu gikombe cy'igicucu cy'urupfu, babonye umucyo mwinshi cyane, babonye umucyo mwinshi. Imbere y'Imana niho bazaza, imbere y'Imana niho bazishimira. Azafata ingegene babikorezaga n'inkoni babakubitishaga, abivunagure nko kuri wa Musa wa Midiyani. Azatwika imyenda yagaragujwe mu maraso. Azagira gute bene data? Azagura ngo ubwoko bwitwa Isirayeli,
azazanamwo ubundi bwoko ubwo atigeze kumenya ubwo, ariko uwo munsi buzamuhindukira ubwoko. Abatigeze kumenya, abatigeze kumubaririza, abatigeze kumushaka nibo bamugezeho. Kristo niwe wadushatse, twebwe kwamushatse. Abanyeseye baramushakaga ariko twebwe ntitwamushatse. Haleluya. Nibo bari bafite isezerano, nibo bari bamutegereje bonyine. Nta butumwa, nta n'inkuru yabwiwe abanyamahanga yuko Mesiya azaza. Ndabizi Yesaya yarabihanuye, ariko nta butumwa bwigeze bujanirwa abanyamahanga. Ubutumwa bwagendaga mu Banyesirayeli. Imana yari yaratoranije ubwoko bumwe, ariko bifite icyo bisigura, kuko bisigura umwana wayo w'imfura ari we Yesu Kristo. Tukaba turi muri we. Yari ikinege. Ariko Imana ivuze kuva muri Egiputa, yavuze ngo umwana w'imfura. Noneho ngo na Yesu niyo mpamvu yagiye muri Egiputa, wa Musa Herode yashakaga kumwica. Imana ikaza kubwira. Imana niyo mpamvu wokwibaza, haleluya, ukavuga ngo Imana ni ukwiri igira intege nkeya. Haleluya. Kuvuga ngo itinye Herode, ibwire yo nani Yosefu ngo atware umwana muri Egiputa muhungishe kubera Herode. Ariko byari ukugira ibyanditswe bisoho. Ntabwo ari ukuvuga ngo Imana yari itinye Herode, ntabwo ari ukuvuga ngo Herode hari icyo yari gutwara Yesu. Yesu yari kuguma hahandi, Herode ntagire icyo amutwara, n'ubundi ntiyari yamubonye. Haleluya. Imana ishimwe cyane. Haleluya, haleluya. Ariko yagiye muri Egiputa kugira ngo ibyanditswe bisohore, bivuga yuko Imana yatwaye umwana wayo muri Egiputa, irongera igihe gisohoye iramuzana. Ni ukuvuga ngo igihe benshi tuba dushaka kuvuga nabi iki cyanditswe, igihe Abraham asinzira yari amaze gukata ibyo atambira Imana, noneho ibyo mu kirere biraza birabirya. Imana iravuga ngo mbese asa nk'arose, agira ubwoba bwinshi cyane. Aravuga urubyaro rwawe ruzaja muri Egiputa, ruhamara imyaka 400. Nibuhamara imyaka 400 bari imbata babakora, nzaciraho iteka. Haleluya. burabwo bimenyesha iki? Nzacira Kristo. Ntabwo Imana ari uguciraho iteka abantu. Imana se yishimiye guciraho abantu iteka? Habe n'umunyabyaha ngo Imana tizishaka ko arimbuka apfa n'umwe, umunyabyaha n'umwe. None se Imana niyo iza kwica? Ni Imana igambirira kwica? Oya, imigambi yayo apana ku Banyeseye bonyine, si ku bwoko ikigendera, abantu bose, ngo imigambi yayo idufitiye ni myiza. Haleluya. Ntabwo ari mibi, niyo kuduha ibyiringiro, niyo kuduha ejo hazaza. Haleluya. No kutwagura, nizo kutubwira ibyiza dufitiye, imigambi myiza ifitiye abana n'abantu, abanyabyaha. Nguru icyo nicyo kigaragaza urukundo rw'Imana, nuko yadupfiriye tukiri abanyabyaha. So icyo yajije Abanyegiputa n'ibyaha, none n'icyaha ivuga. Kristo ntiyaje gucira abantu iteka, yaje ngo icyamuzanye. Yohana yamavuga ngo iki nicyo cyonyine cyazanye Yesu Kristo. Shaka mpasome Yohana izane. Haleluya. Iki nicyo cyazanye Yesu Kristo. Mbese cyatwaye Abanyesirayeli muri Egiputa ni iki cyonyine kimwe. Kangusomere hano muri Yohana. Haleluya. Icyatumye ngo umwana w'umuntu yerekana yuko ari kimwe gusa, kimwe. Ibice bine urwandiko rwa mbere ku murongo wa 8. Nicyo cyatumye umwana w'umuntu yerekana, ni kimwe gusa. Ndabona tashe kunda kuvuga ibyanditswe. Iki nicyo cyatumye umwana w'umuntu yerekana, kimwe, ni kimwe gusa. So ni Yohana in this shaka kubona. Oya, ni ibice bitatu rero umurongo wa 8.
murongo kurumva nafasha ariko igice azi confusing. Ibice bitatu urwandiko rwa mbere rwa Yohana umurongo wa 8. Ukora ibyaha ni uwa Satani kuko uhereye mbere na mbere. Nibize ngo ni rwandiko nahabumbe kubera nahise ubimenye mu Cyongereza. Kongere turebe. Yohana ni urwandiko rwa mbere umurongo ni wa 8. Umurongo wa 8. Nansoma wa kabiri. Ni wa 8. Ibice bitatu umurongo wa 8. Ukora ibyaha ni uwa Satani kuko uhereye mbere na mbere Satani akora ibyaha. Ibyo umwana w'Imana niho nari nshaka. Ibyo umwana w'Imana yerekaniwe nibi. Ni ukugira ngo amareho imirimo ya Satani. Ni ukuvuga ngo Imana gutuma Israeli muri Egiputa, Yakobo muri Egiputa, kandi niyo yamubwiye ngo agende. Ariko Imana igiye gusohoza icyo yavuze, yari igiye guciraho imirimo ya Satani ho iteka. Icyo gusa. Kandi Yohana yongeye kuvuga yuko Yesu yaje gukuraho ibyaha. Mbese Yesu kuzana mu isi ni nko kuvuga ngo abanyesirayeli kuja muri Egiputa. Abanyesirayeli ntabwo Imana igiye guciraho ubwoko bwayo iteka, ahubwo ibyaha ho iteka. Niyo mpamvu yabazanye nk'abacunguwe. Irabacunguye kuva mu byaha, mu maboko mu bata, kuko twari imbata z'ibyaha, nabo bari imbata zeke zo muri Egiputa. Rero natwe nuko nguko Adamu amaze gukora icyaha, twagiye mu bubata, ariko Imana iraza idukura muri ubwo bubata bw'icyaha. Ariko abanyesirayeli kubera gukomeza kwifuza Egiputa, imitima ngo yagumyeyo. Imitima yabo igumayo. Niyo mpamvu batinjiye kubera gusa kutizera. Natwe uyu mwana rero Kristo yaraje guciraho imirimo ya Satani. Ese byarashobotse? Ni amaboko yande yaciriyeho Egiputa iteka. Haleluya. Amaboko y'Imana. Ntabwo ari umwana w'umuntu. Abanyesirayeli ni ahantu batabashaga kwikura. Haleluya. Niyo mpamvu Imana yarekaga ubundi si yabateye kugira ngo babarakarire babagire imbata. Mbere ntibari imbata, ariko Imana niyo yabagize imbata. Mubimenye Imana niyo. Ariko kubera ko Imana ibagira imbata, icyo naragisomye, kubera ko Imana iteza abanyesirayeli kubangwa urunuka, nako Egiputa kwanga abanyesirayeli. Kandi Imana yaravuze yuko tuzatona ku bami tuzagenda aho bose. Niyo Asafu muri Zaburi yaravuze ngo impamvu tugukora nuko utanga icubahiro no gutona cyangwa se umugisha. Gutona ni muye kuko Cyongereza kiza kivuga favor. Favor no gutona, ariko ikinyarwanda kavuga ngo umugisha. So favor ni ku mugisha kandi ukaba gutona. Haleluya. Umugisha no gutona. Nuko ngo ntiwotona nta mugisha. Abraham ntiyotona nta mugisha. Isaka ntiyotona nta mugisha. Yakobo ntiyotona nta mugisha afite ku buzima bwiwe. Titwotona natwe nta mugisha dufite. So rero Imana irabajana muri Egiputa, itera abanyegiputa ko babanga. Kubera ko babanga bene data, iki nicyo kiza kiduheshaga gusobanukirwa ibyanditswe, tukamenya yuko Imana atari uko yari ibanze. Ibyo wobyibazaho bikanga, ariko kwari kugira ngo ijanishe n'ibyanditswe, kuko Yesu Kristo azaza hano mu isi. Iyo batabanga bagakomeza kugendera mu butware, Imana igakuraho Yosefu agapfa, igashiraho undi wo mu banyesirayeli, kuko igihe cya Yosefu babafataga neza, kuko yari umutware muri Egiputa kandi bari bubashe, ufite umwuka washizweho n'umwami. Uretse wenda n'umuntu utonagwanya umwami yishireho wenyine ubwiwe kandi amubonamo ikintu, kandi si ukuvuga ngo hari yabuze nabo ab'Imana yoshiramo yogira nka Yosefu bagakomeza ikabaha amahoro gutura mu gihugu. Ariko si uko byagenze. Yashatse ko baba imbata ku bushake bwabo,
kugira ngo bishushire twebwe imbata, kugira ngo Kristo abone kuza. Niyo mpamvu igihe yatumye Mose, ntabwo ari Mose wagiye wenyine, yari ari kumwe na marayika kuja gucungura ubwoko. Baza nk'abacunguwe, isi baje ari ubwoko bwacunguwe. Natwe ngo hari inzira yaciwe nyabagendwa, iyo nzira izabonekwamo n'abacunguwe. Nukuvuga ngo bariya nibo bacunguwe. Egiputa ni inzira itocamwo, kubera Egiputa sigiye gucungurwa, mbese nta caha cohaboneka. Isi Egiputa kubakurikira ni nk'icaha gukomeza kubakurikira ikabiciraho iteka. Mwibuke ko yabateye inani birabakurikira, ariko hanyuma ibaciraho iteka. Intambara ntizarekeye aho ngaho, ariko Imana yari iri kumwe n'ubwoko bwayo mu buryo bw'iki bwo kuyizera, mu buryo bumwe gusa, kuyizera. Kandi bari kwinjira mu buryo bwo kwizera n'amagambo batura. Baravuga ngo ya Mana watuzanye kugira ngo dushire mu butayu, n'ayo magambo bagiraga. Haleluya. Nubwo twoca mu butayu, ariko turabacunguwe. Nta nyamaswa y'inkazi ngo yabahekaga ku migongo, tibari babizi k'imbogo ikabatwara ku migongo yabo, ngo yabasanze ngo mu butayu, ngo irabazungurukira bagota. Imana yabasanze mu butayu irabagota, ibarinda kuko irinda imboni y'ijisho ryayo. Tekereza kumenya ngo Imana ikurinze icyo. Iyo babimenya ibyo ngibyo, ariko twebwe turabizi. Haleluya. Iyo bamenya yuko bari kumanyagura abatuye Kanani, abaheta, abahivi na buriya bwoko bajya bari giant, bari za Goliath. Haleluya. Abakami ndanga bari batuye muri Kanani, bakamenya yuko ari Imana gusa. Imana yababwira ngo yemwe banyesere, impamvu nzaciraho ubwo bwoko iteka cyangwa se nzabwimura mbukure mu gihugu, si uko mukiranutse kuburusha, si mukibwire ko ari ugukiranuka kwanyu kubikoze. Haleluya. Kuko tunabizi yuko ibi byose ari ukubera gukiranuka kw'Imana, yabikoze kubera gukiranuka kwayo. Rero turi mu minsi ya Pasaka. Haleluya. Imana yabakuyemo gute? Yerekana igikorwa cya Pasaka cyatangiriye kwerekanwa mu gihe cyo muri Egiputa. Igihe Imana yabwira Mose babage abana b'intama cyangwa se babashinje, bafate amaraso basige ku yamambizo z'imiryango, ariyo maraso Yesu. Haleluya. Yamenetse ku bwacu twese. Haleluya. Kugira ngo urupfu n'ubwo bwose, Imana yamuvuga ngo sinzagwemerera ko gwinjira aho hazaboneka amaraso. Twamuneshesheje amaraso. Haleluya. Twavuye mu rupfu turi mu bugingo, abari muri Kristo Yesu. N'ivyari mubisha, ivyakera byararangiye, dore byose nibisha. N'ahantu urupfu rutobasha kugera, urupfu rutobasha kwinjira muri Kristo Yesu. Urupfu ntigobasha kwinjira. Imana ubwayo iraturinze. Kristo aravuga ngo intama zanje zumva ijwi ryaje, ziranze ndazizi. Ijwi numva gusenga cyangwa se numva ijwi ryazo, icyo bavuga cyose no kuniha kwabo ibiki bene ibyo ngibyo aho. Niyo mpamvu yabyumvishije ku Banyesiraheli. Abanyese ngo yumva kuniha baniha, yumva imibabaro, irabibona, irabyumva. Bata nayitaki yumva gusa ukuntu baruhishwe n'ububata, ukuntu ibyaha byari bituruhije. Kristo araza aravuga ngo mwebwe mwese abarushe n'abaremerewe, nimuze ndabaruhura. Imana ituma Mose ntibamwemera, agiye atari we yagerageje, ataratumwa cyangwa se atari kumwe na marayika cyangwa se na Kristo, tibyakunda. Agerageza kubakiza, ngo ashaka kugaragaza yuko Imana ishaka kubakiza binyuze mu kuboko kw'iyo, biranga. Ariko igihe yatumwe, igihe kigeze, igihe gisohoye, Imana iramutuma. Ariko ntabwo ari Mose umwuka wari umurimo, kandi umwami wacu niwe mwuka, kandi umwuka ari hari umudendezo, hari ugucungurwa, hari kuba free. So bari imbata, baba free kubera umwuka, kubera Kristo, apana kubera Mose, kuko yagerageje mbere ku maboko ye ntibizakunda. Ubwa kabiri aje kubacunga n'umwuka. N'umwuka ari wo mwami wacu Yesu Kristo, n'Imana ubwayo.
irabacungura yewe, ariko iyo nzira rero marayika w'urupfu yaza ngo ntinjire ntabashe. Urupfu nta mbaraga rufite bwo kunyura mu maraso ya Yesu, bwo kwegera amaraso ya Yesu. Niyo mpamvu Pawulo yavuze, aravuga ngo yemwe bagabo bene data, turashaka kubamenyesha yuko muri we ari nko kubabarirwa ibyaha kure. Mbese ya maraso yamenyeshaga aba bababariwe, kuko nuko marayika yahoraga iki abanyabyaha. Nuko ngo n'umunyesirari yari utashize amaraso. Niyo mpamvu Imana yababwiye ngo yemwe ntabwo mugiye kuko muri abakiranutsi. Ntabwo mugiye abanyesirari we kuko muri abakiranutsi. Haleluya. Natwe sukuvuga ngo abanyegipta nibo banyabyaha, n'abanyesirari nuko nguko ntacyo bari babarusha, bose twese twakoze ibyaha. Siko Pawulo yavuze ngo Petero, urashaka kumenyesha ko twebwe turi abakiranutsi kuko turi abayuda? Oya. Ukavuga yuko abanyamahanga ari abanyabyaha kubera ibyaha, ukabita abapagani kuko ari abanyamahanga, natwe kuko turi abayuda ukavuga ngo turi abakiranutsi? Oya. Nose ko twese twizeye Yesu Kristo, tubonetse ko twese turi abanyabyaha, tumukeneye ko adutsindishiriza. So iyo tuba abakiranutsi twari kuba dukeneye Yesu yababwira. Nabo iyo baba ari abakiranutsi bari bakeneye ayo maraso ya Yesu. Iyo abanyeseri abaheburayo bari bitwa abaheburayo, iyo baba ari abakiranutsi bari gukenera ayo maraso. Ariko hari icyo Imana ivuga hejuru y'amaraso ya Yesu muri no Pasaka turimo, yuko harimo kubabarirwa kw'ibyaha. Haleluya. Ni ukuvuga ngo marayika azashika akavuga ngo uyu nguyu yarababariwe. Haleluya. Urupfu ruzoza ruza ruvuge ngo uyu yarababariwe, kuko ngo ibihembo by'ibyaha ni urupfu. Ariko impano y'Imana n'ubugingo buhoraho, impano ari we Yesu Kristo n'ubugingo buhoraho, iduha ubugingo buhoraho. Dufite ubugingo buhoraho muri Kristo Yesu mu maraso. Ntabwo bopfa tibizokunda. Kristo yaramanitswe kugira ngo umureba wese. Niyo mpamvu ngo n'igihe baregaga n'inzoka bitotombeye Imana yabahaye irarakara, ibateza inzoka z'ubucira zirabarya. Noneho baravuga ngo twakoze icyaha. Yes, twakoze icyaha, turapfa. You see? Haleluya. Ibihembo by'ibyaha Imana irabirakarira ni urupfu. Twakoze ibyaha. Babwira Mose dusabire kuma, abasabira kuma. Mose Imana yamubwira fata inzoka uyicure uyimanike ku muringa, ngo ureba wese arakira. Yesu Kristo aravuga kuko Mose yamanitse inzoka, niko n'umwana w'umuntu akwiye kumanikwa, kugira ngo umureba wese atabasha gupfa, ahubwo ahabwe ubugingo bwo. Kuko ngo uwarebaga iyo nzoka wese yabagaho. Uwarebaga iyo nzoka ntabwo yapfaga, kandi bivuze ko azapfa, yabagaho. Uwarebye iyo nzoka yacuze kuyireba gusa, niko na Kristo yavuze undeba abashe kubaho iteka ryose. Niyo mpamvu apana ngo imirimo, ntabwo ari imirimo izakwinjiza kugira ngo hatagira uwirarira imbere y'Imana, ngo ahubwo ico gihe ngo izerekana ubutunzi bw'ubuntu bwayo tugirira neza muri Kristo Yesu. Niyo mpamvu wa undi w'ikirara nakosore wa mwana wa mu cyagisambo babambana kimubonye kirizera kibasha guhabwa ubugingo uhoraho. Yesu Kristo aravuga turabana nawe muri paradise, apana ngo uraja mu muriro ngo kuko wakoze ibyaha. Nta utarakoze ibyaha, ariko kwatsindishijwe n'ubuntu bw'Imana kubwo kwizera. Nawe arizeye ni kubwo kwizera, si kubwo imirimo. No, ubuntu ntibwotangwa ngo nimara ubukorere. Iyo uwo si Kristo Yesu no kugira wizere, kuko iyo wizeye urabwakira, kuko n'ubuntu buri gutanga, Imana iri gutanga, mbese iri gushaka guha abantu bose bagomba kwakira niko kwizera. Niyo mpamvu abamwemeye, you see, abamwemeye bose bakizera izina rye yabahaye ububasha n'ubushobozi bwo kwitwa abana b'Imana. Ujya ahawe ububasha n'ubushobozi bwo kwitwa umwana w'Imana. Kijya gisambo n'ibyaha yakoze yaza azira ibyaha byiwe, ariko nyamara ntazabizira wa munsi. Nubwo yateshejwe mu mubiri
hariho n'abigishwa kandi bari bizeye Yesu barateshejwe, atari ukubera wenda ibyaha, ariko barateshejwe ariko guteswa kwabo si ukuvuga ngo n'ibyaha bateserezwa, kandi guteswa k'umubiri ntacyo kumaze. Abica umubiri ngo ntimukabatinye, ahubwo abicike ubugingo. Haleluya. Kwizera Yesu Kristo ntawe utarakoze icyaha, kandi umuntu wese akwiye kumwizera, kuko niwe nzira wenyine yashizweho yo kutwinjiza mu bwami, yo kutwinjiza mu bugingo buhoraho. Niki? Ni impano twahawe. Siko Petero yavuze, nimba mushaka impano mwizere n'abana banyu kuko bibakwiriye, mubatizwe mwese n'abana banyu. Ni impano y'abazi murashaka, ni impano y'ubugingo, ari umwuka wera yaza avuga. Kandi ngo umwuka utanga iki? Ubugingo. Ubugingo bugira gute? Buhora. Nta kindi cyo duha ubugingo. Imirimo yaje ntiyompa ubugingo, icyo nokora cyose nticompa ubugingo. Ni Kristo mwize yompa ubugingo. Two kwirengagiza gute ayo maraso? Two kwirengagiza gute icyo Kristo yakoze? Ndakubwiza ukuri, iyo haba ubundi abatumviye abahanuzi mbese ibyabagezeho, uzi ibyabashizeho kubera kutumvira abahanuzi ko bapfuye. Ndakubwiza ukuri, iyo umuntu ataza kumvira Mose ngo yemere iryo jwi, yizere ibyo atabonye, ariko yumvire ubutumwa Mose ababwira ngo yuko bakwiye gufata amaraso bagashira ku miryango, utarabikoze, ndakubwiza ukuri, ahwanye n'abanyegiputa. Kandi utararebye iyo nzoka ngo yumvire iryo jwi, kandi ahwanye n'iki? N'abanyabyaha. Kuko nta kuntu bo kwita ngo ni abakiranutsi imbere y'Imana. Si imirimo, ni ukwizera Imana. Ngo nta kwizera nta winezeza. Niyo mpamvu Kalebu na Yoshuwa bayinejeje, baravuga ngo Imana nimba itwishimira. Yesu iratwishimira kuko twizeye. Imana yavuga ngo aba bagabo bafite undi mutima. Yemwe siko yavuze, bafite undi mutima. Mu Cyongereza kivuga spirit. Bafite undi mutima. Ni ukuvuga ngo kwizera n'undi mutima, imirimo ni uyu mutima. Imirimo ya kamere iragaragara. Urabasha kwishushanya ariko se utizeye Mwami Yesu, kurumva wopfa. Ntabwo Imana yaribwiye Mose ngo bwira abanyesere ngo bakore neza ngo uno mwanya nje kurimbura, haje kirimbuzi, ngo nibasanga bari gukora ibyiza muri no minsi nkiyandimbura ntibari bupfe. No, damu bose bakoze ibyaha, ariko Imana yashatse kwibagirwa ibyaha byacu iteka ryose, kubitwara. Ari wo munsi turi kwibuka, kandi tutagomba kwibagirwa. Turi kwibuka icyo bita Pasaka, gupfa no kuzuka kwa Kristo. Gupfa no kuzuka, gupfira ibyaha byacu. Ni mpamvu ari amaraso, ni nkaho uriya mwana w'intama babaze. Yesu Mana turagushima. Haleluya. Uriya mwana w'intama babaze, uriya mwana w'intama babaze, kwari ugupfa kwa Kristo no kuzuka kwiwe, ariyo maraso bashize. Wow. Kristo yatambwe kandi agomba gupfa. Nese igitambo wo mara kugishinja, kukibaga, kikongera kikabaho. Ubucishe na Kristo niyo mpamvu yari akwiye gupfa, ariko iwe Imana yongera iramuzura. Imana yongera imugira muzima. Ndi hano ni jewe wapfuye. Abwira Yohana, narapfuye ndiho, utazongera gupfa, kandi nta byaha azongera gupfa. Yamaze kubizamukana. Yewe reka nkwereke hano mu gitabo cy'Abaheburayo igice cya 1 umurongo wa 3. Oh Jesus Christ, twabonye kubabarirwa kwiteka ryose, apana umunsi gusa wa Pasaka. Iteka ryose abizeye ibyo. Haleluya. Iteka
byose. So Abaheburayo 1:3 dukwiye gukomeza gutamba ibindi bitambo, twarababariwe iteka. Abizeye nyine. Haleluya. Kristo aradufite mu kiganza cye, ntakibasha kudukura mu kiganza cye, mu maraso, mu rukundo. Uwo nguko ari ukurabagirana. Turi gusoma Abaheburayo 1:3. Ari we Yesu Kristo ari kuvuga. Uwo nguko ari ukurabagirana k'ubwiza bwayo n'ishusho ya kamere yayo, kandi akaba ari we uramiza byose ijambo ry'imbaraga ze, amaze kweza no gukuraho ibyaha byacu, yicara iburyo bw'ikomeye cyane yo mu ijuru. Amaze kweza no gukuraho ibyaha byacu, amaze kweza, ijambo rya mbere, no gukuraho ibyaha byacu. Yicara iburyo bw'ikomeye cyane yo mu ijuru. Unyine niho yicara. Ntabwo ari hano mu isi mu buryo bwa kamere cyangwa se mu buryo bundi. Ni mwuka waraje, ni Kristo Yesu. Ariko yicaye no mu buryo n'iburyo bw'Imana, kuko n'uwizeye wese yicaye iburyo bw'Imana, kuko Kristo ntiyazutse ngo azuke wenyine. Uwizeye wese yicaye mu bwami bw'Imana. Niko na Pawulo yavuze, aravuga ngo kubwo kwizera nicaye iburyo bw'Imana. Azutse yazuranye n'itorero. Niyo mpamvu yavuze ngo genda abantu bose mubagira abigishwa banje, mu mahanga naho muwajana ubutumwa. Nabo narabatoranije, nabo narabahamagaye, nabo narabateguriye ubwiza butsindishirizwa. Yego yazira abakiranutsi, yewe yari kuza aje guturana nabo, ntiyari kurinda apfa. Ariko impamvu yapfuye ni ku bwacu. Haleluya. Rero Imana iratuzana ngo ituzane mu nzira nyabagendwa, nta nyamaswa y'inkazi, nta wanduye umutima. Nta wanduye umutima. Ibyaha byabo sinzongera kuzibuka, kuko iri ni isezerano riruta isezerano rya kera. Kwababariwe rimwe iteka, icyo gitambo tambwe rimwe kandi iteka ryose. Murabizi abanyese kuvuga ababarirwa ibyaha bagombaga gutamba igitambo, ariko nyamara kitabasha gukuraho ibyaha iteka. Ariko kwebwe iteka ryose dufite kubabarirwa muri Kristo Yesu, ku iteka ryose. Ibyaha byacu butongera kwibukwa iminsi yose, iteka ryose. Yesu ni umwami n'umukiza. Kadusenge. Yesu mukiza, turagushima. Niwe witanze i Golgotha ku musaraba, warapfuye urazuka. Mu Baroma 4:25 ngo wapfiriye ibyaha byacu, uzurirwa kugira dutsindishirizwe. Uriho kugira ngo dutsindishize Mwami. Bizagaragara. Niyo mpamvu Yakobo yanditse abimenya neza, aravuga kwizera kudafite imirimo kurapfuye. Nuko gusa Kristo atapfiriye ibyaha byacu ngo twitwe gusa abakiranutsi baho ngaho, aza dutsindishiza. Nuko azi Yakobo yuko Kristo azaduha gutsindishirizwa mu zatunane zose. Iyo wavutse ubwa kabiri ugatangira ugakora imirimo myiza. Turabo yaremye turemeye imirimo myiza muri Kristo, apana turemeye kwizera gusa, birekera aho ngaho. Imirimo myiza niyo mpamvu Yakobo yayivugaga, akavuga ngo iyo mirimo myiza izigaragara izisa, kuko Kristo adutsindishiza mu ntegeke zacu, mu cyo tutabashaga gukora. Duhindurirwa gusa nawe, iyo atitanga, iyo ataza. Ariko umunsi yahinduka, wahindurirwaga gusa nkawe. Barahungaga, ariko kwebwe tukomeza kumva, natwe duhabwa ubwo bwiza. Ntabwo ubwo bwiza ari ubwo kutwirukana, bwo kutwereka kwera ko ari we wenyine wera, no kwerekana ahubwo yuko natwe yerekana gukiranuka kwayo muri twe.
apana ku mwana wawe muri twe. Ibyo zose yabikoreye kugira ngo yerekane gukiranuka kwayo kwayiteye kwirengagiza ibyaha byacu zose. Ikabigira gute? Wayibwira ngo urano umunyabyaha ndabizi, wavuga ibyo zose bibizi, irabizi, ntacyo wiyibutsa, ntacyo wibwira, ibyo zose irabizi. Niko yabwiye abanyesaya mu gitabo cya Yeremiya, ndavuga ndabizi abo muri bo. Yes, ndabizi ko muri abanyabyaha ariko ntimubyemera. Ariko ababyemera bakizera uwo nguwo babagaho gukiranuka, ngo udakora akizera utsindishiza abanyabyaha wazohangizwa no kuko Aburahamu byagenze no gukiranuka kamwene data Aburahamu wizeye akabagaho gukiranuka. N'abizeye ijwi rya Mose nanswe batarapfuye, noneho abizera uwaje, kuko Mose ni umuhamya gusa, biriya ni ibihamya Yesu Kristo zose. Rero turashima Imana muri kino gitondo, n'Imana ibaha umugisha. Pasaka nziza tugiye kujamwo mu minsi 20, turi ku minsi none 5, siko minsi 5 kwa kane, hasigaye iminsi ngahe 15. So Pasaka nziza, Imana nidushoboza tuzokomeza tuvuge kuri iki cyanditswe kuri iyi Pasaka muri no minsi dufite tutarayijamwo. N'igihe cya Pasaka n'Imana nidushoboza ishimwe. Pasaka ni nziza kandi muzagire Pasaka nziza. Hari ubwo tukongera kunumva wenda, kandi ndakwifuriza Pasaka nziza mbere ko tuyigira, kubera imyanya ikomeze kabura. Apana kuri mfite umwanya wo kongera kuganiriza undi munsi, ariko wewe hari ubwo wubura cyangwa se naje ikashikira. So Pasaka nziza nicyo nshaka kwifuriza y'umwami wacu, tumushima kuco yakoze. Ushimwe mwami Yesu kuco wadukoreye, wakuyeho ibyaha zibari mu isi yose kugira ngo tubashe kwinjira mu bwami bwawe. Twitwa abana tutabikwiriye, twitwa inshuti zawe, umugeni nako wambaye ibisebe mwami, ukatuzana ku musozi wawe wera, ukatumurikira abari mu mwijima, ukadutsindishiriza. Ushimwe, ukatwambika umwambaro musha wera. Ushimwe Mana, ushimwe muri ibyo byose wadukora, ibyo twibuka, uduhe kubimenya no kubisobanukirwa, tubashe kubimenya, tubyibwire, tugushime mu izina rya Yesu. Dushima umwami wacu Yesu Kristo. Pasaka si ukurya, si ukugira gute, ahubwo nicyo Kristo yadukoreye, kwibuka, tugashima kandi tukizera. Benshi bagakizwa, utarakijijwe yumva iyo nkura agakizwa kugira Yesu amugirire neza, akizera. Twese twakoze ibyaha, uwizeye abona kubabarirwa, uwizeye ahwanyirizwa no gukiranuka, yitwa umwana w'Imana. Tiyabyawe n'umubiri, tiyabyawe n'amaraso, tiyabyawe n'ubushake bw'umubiri cyangwa bw'umugabo, yabyawe n'Imana, ari mu bushake bw'Imana. Ubu ngo nicyo Imana idushaka, yatubabariye ku bwayo kandi tuyobora mu nzira yo gukiranuka ku bwayo. Yemwe yakubabariye, yaranabikoze kera, ni ku bwayo, si uko ari cyo yikorera cyangwa se cyo yiha, ni ku bwayo yarabikoze. Ni wewe kwizera, kandi ikindi ituyobora mu nzira yo gukiranuka. Icyo izangera kugukorera izakuyobora mu nzira yo gukiranuka ku bw'izina rye, izagucisha aheza ku bw'izina rye. Nubwo twonyura mu gikombe kimeze gute, nimba ari muri bake tugindura isoko y'imigisha, nimba ari mu gikombe cy'igicucuru, yemwe ntidutinya kuko ari kumwe nawe, kandi akagira gute, azaduhumurisha inshimbo ye n'ikoni ye, akadutegura ameza imbere y'abanzi bacu, akadusiga amavuta mu mutwe, igikombe cyacu kigaseseka. Kugirirwa neza n'imbabazi bizatwomaho iminsi yose. Rero amahoro abane natwe, siko ijambo rivuga, amahoro abane natwe twese n'ubuntu bw'Imana.
kubwo kumenya umwami n'umukiza.